muhaye ikaze nanone kuri Banse de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tugezaho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothe w'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutwandikira mutubaza ibibazo rwose, harimo n'abandi batwandikira batunganira, ni ukuri rwose turanyuzwe ku bwanyu. Abantu mukora subscribe, abakora like, abakora comments, ni ukuri ni inkunga ikomeye, turanezerewe. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose. Musangize ibyigisho mubona byafasha, mukore subscribe niba muri bashyashya, muduhe ibitekerezo muri comments cyangwa munatwandikire kuri telefone. Abaduhamagara rwose iyo tubonye uburyo turabasubiza, turabikiriza. Nanone abandi rwose mubona video ibanyuze mubasha gukora like rwose, nta kintu byabatwara kugira ngo turusheho gusangira ibi byiza. Reka turebere rero iki cyigisho gikomeye cyane. N'abadamu batoya bamaze iminsi bambaza ibibazo rwose, niyo mpamvu mubona ibibazo ibyigisho byo ku mabanga y'urugo nabigarutseho. Abadamu batoya biragoye. Iyo utari wamenyera urugo umugabo biragora. Ibintu bijyanye na mariva agomoroka, ibintu bijyanye no kubobera ko bigoye. Ni ngombwa rero yuko iki kintu tugiye kukirebaho. Tugiye kwifashisha ikiganiro nagiranye n'umurundi kazi. Abarundi rwose ndabashuhuje kandi rwose munkurikira muri benshi, ndanezerewe ku bwanyu. Umudamu w'umurundi kazi rwose twaganiriye mubaza kuri bino bintu, hari byo yarimo kumbaza rwose ku cyigisho nari nigishije ku byigisho ibiribwa bigera kuri 20 cyangwa se ibintu 20 bibasha gutuma umudamu agomoroka, akabasha kubobera neza kandi rwose amariba akagomoroka. Ubwo amariba iyo mbuze amariba ababyumva nyine ubwo mwumva icyo mbasha kuvuga, amavangingo akaba menshi cyane. Abadamu benshi ntabwo bayagira kubera yuko bashobora kuba barya ibiryo bibakamura, bibumutsa rwose. Bakarya ibiryo bibi cyane, nagiye mbibabwiraho kenshi. Ni ibiryo bikamura abadamu mu buryo batazi. Ibiryo bisanzwe ni byo mba mbakangurira kugira ngo mubashe kubikoresha kandi ngira ngo biba byoroshye no kubibona. Abadamu rero benshi bakunda kumbwira, bambwira bati dufashe uduhe imiti. Ndetse bakanambwira n'imiti bagenda bagura kuri interinete. Nagiye mbabwira neza yuko imiti myinshi mugura kuri interinete iba ari ububeshyi, idakora. Ariko umuntu wamenyereye kwirira ibiryo rwose akabikora ubuzima bwe bwose, imyanya ye iragenda ikayakira kandi irayimenyera, none ugasanga imyanya y'ibanga ye irakora neza. Ugasanga ibice by'imbere rwose birakora neza. Imisemburo y'abagore ikaboneka ya estrogen igakorwa ari myinshi. Rero badamu mwitondera abantu babashora ngo mujye kugura imiti. Iriya miti ntabwo ikora. Ibasha no kugushitura ayo masegonda, ariko nyuma yaho nago bikunda. Bikandi rwose ni ikintu kiba kibabaje rwose umudamu akajya gushakwa n'umugabo ari mwiza ari ihoho ikizungerezi rwose. Akaba ari umudamu rwose ufite igikururo, ariko iyi experience akaba atayibona, akaba atafite ibi byishimo k'umugabo, umugabo nawe ntiyishime rwose, biba ari ikibazo. Isahane rero iyo ushyira ku isahane nibyo bituma uba umugore umugabo yishimira, kandi buriya umugabo yakwishimiye mu buriri no gucomoka kugira ngo ajye hanze biba bigoye. Yego hari ababikorera ingeso, ariko umugabo rwose ugukunda uzi icyo ashaka mu rukundo, azi yuko no kuguca inyuma ubwabyo bibasha gutuma musenya, arabyitwararika. Niyo mpamvu rero n'abagabo benshi buriya bakunda gucomoka, niyo kintu baba bagiye gushaka yo hanze. Rero bagabo namwe mwite ku bagore banyu, mwige ibi byigisho, mugende mubibaganiriza kugira ngo bibashe kubafasha. Rero reka turebe ibintu byinshi nagiye mbyigishaho. Twagiye tubona ibintu 20 bitandukanye bifasha abadamu. Wowe mudamu mushyashya muri abo ngabo mukunda kumbaza ibibazo, n'abandi bashyashya mugiye kumva iki kiganiro, nabararikira kujya gushaka icyigisho cyitwa ibiribwa 20 bituma umugore agira amavangingo, bituma agomoroka.
mubishake muri iyo video kuri Balance de Life TV murayibona ariko none reka turebe uyu muvandimwe wo mu Burundi kazi ibyo we yambwiye iwabo bakunda gukoresha mu bintu 20 nari navuze navuzemo bibiri ibindi bibiri nibishyashya ndumva ari bishyashya ikintu cy'ambere rero yambwiye kandi nari nakigishijeho bakoresha barya mu buryo bwinshi cyane nibitoki ibitoki bisanzwe nibitoki bingi bisanzwe bateka mu buryo busanzwe rero iyo ngewe umbwiye ngo ibitoki nakongeraho ngo nimineke buriya nayo rwose ni ikiribwa cyiza si kubagabo gusa ahubwo ni kubadamu bamwe bajya bambwira ngo nge babwira ibintu bikeya ibingi uyu murundi kazi yambwiye nibyo nje kubabwiraho mubigerageze nabyo murebe kandi mubikoreshe kuko numva niba nabo babibizi ko bikora ubwo biravuze nyine birakora ibyo ngende mbabwira benshi rwose reka cime n'abadamu bajye bamubuhamya yuko bikora bakagenda banyunganira rwose bakangira bati rwose mubyeyi warakoze twarabigerageje none ibintu birakora buri uwo bidakora n'ubu ufitanzwe afite ikindi kibazo runaka hari indwara nyinshi ubuntu abarwaye batabizi ayo ma diabete uwo mutima ibintu byinshi cyane bitandukanye ubirwaye noneho rero warya ibi bintu wabona bidakora ukavuga ati barambeshya Nago ibintu bibeshya ni ibintu bikora ntabwo ari umuntu umwe si babiri si batatu umuntu wese wankurikiye akabigerageza yarabibonye ko birakora rero nkamwe badamu mukire batoya mubiha gaciro abagabo mwubatse vuba muha gaciro mujye mwiga bino bintu kintu rero cyambere yambwiye ni ibitoki igikurikiyeho nanone yambwiye ni ibibabi by'ibishyimbo ubwo twebwe mu Rwanda tubyita imishogoro ibibabi by'ibishyimbo ni imboga z'icyatsi ubwo rero bishatse kuvuga iki imboga zose z'icyatsi ubwo niyo mishogoro ni ibisusa ni dodo ni igisura ni isombe ni za brokoli ibintu byose by'icyatsi ni umuti kubera iki bigiganjemo fer fer ifasha mu bintu byo gukora amaraso kandi amaraso yari menshi mu mubiri noneho bigafasha ni dutsi dutoya twumva tugazibuka neza biravuze ngo umuntu agira ubushake bwinshi kandi bwinshi butuma bubere bubaho noneho kandi bubere bubaye bwinshi kimenyetso cy'uko rwose buriya umugabo azi uko ari bubigenze namariba aragumuruka byanze bikunze rero iki kintu mu giha gaciro imishogoro abantu mubasha kuyibona hari ibihugu nagiye mbibona bayicuruza mu isoko ni Burundi ndumva narayibonye mu isoko ry'ahantu hamwe nabibonyeho barayicuruza imishogoro bacuruza ibibabi by'imigozi imigozi y'ibijumba mbese ibintu by'imboga bacuruza ibisusa ariko mu Rwanda ntanu nabonye bacuruza imishogoro mu Rwanda imishogoro ntibayicuruza n'ibisusa ntabwo babicuruza ariko muri bino bihugu bindi bya East Africa Burundi muri Tanzania muri Kenya cyangwa se no muri Uganda bo barabicuruza rero nuvuga ngo birakora rero ikindi kintu cya gatatu nanone yambwiye iwabo bakunda gukoresha ubwo nandi barundi munyandikire rwose mumbwire mume nibindi bintu mwebwe mukoresha uyo yambwiye ubwo we yambwiraga wenyine ibyo akoresha ibintu bigera kuri bine imyumbati mibisi guhekenya imyumbati mibisi rwose ukayukunda guhekenya ubwo rero bivuze ngo si imyumbati mibisi gusa ibintu byose uzi warya ubihekenye na makaroti mabisi ni za kokombre na mashuma bisi nibijumba bibisi ikintu cyose uzi warya ugihekenye kirakora ama beterave ibintu byose bibisi wabirya birakora noneho rero ikindi kintu cyanyuma noneho rero nari nkizi ko gikora ku bagabo ariko noneho n'abadamu igisheke ibisheke rwose abakunda kurya ibisheke muzame ubuhamya mu nyandikire mumbwire ko ibisheke bikora rero umuntu wamenyeye kurya ibintu byinshi nta nubwo amenya ngo ni ibiki bikora ariko ikingenzi nuko bikora nyine ibiryo rwose kubirya ukabiyumvisha ukarya ibiryo byinshi bitandukanye niyo mpamvu narababwiye ngo nushaka kwivura indwara uzi niza utazi by'umwihariko no mu mabanga y'urugo buri munsi ujye ufata isahane ya salade ibintu bibisi ubihekenye mu gitondo mu ndansa cyangwa se urimo no kurya ibiryo mu igaburo rya mu gitondo cyangwa se rya saa sita cyangwa se na nimugoroba ujye urya ibintu bibisi noneho hirya y'ibi bibisi urya n'imboga birakora rero rwose umuntu wanyomoza ngo ibi bintu bikora nanyandikire muri komeza avuga ati mubyeyi ibintu uvuga si byo ariko ndabizi ko abadamu benshi bakunda kunkurikira
ibi bintu barabizi yuko birakora nyine uwo bidakora ni ya mpamvu nababwiye yuko hari giye bidakora bitewe nuko ukiri mushyashya uri mu rugo ntabwo uramenyera ntabwo urasobanukirwa umutware wawe nawe ntasobanukiwe mbese muri makeya hari ibintu byinshi mwa mutazi ariko abantu bamenyereye mu rugo umaze kubyara rimwe kabiri gatatu hari ibiryo byinshi umuntu arya rwose bikamushyira ku murongo ibiryo byose nagiye mbabwira ababiriyeho bose rwose babikoresheje bamu buhamya yuko bikora rero nshuti zanjye kwindabiruta kwivuza muramenye abadamu bashyashya rero nimwe nce kubwira kugira ngo nibura ibingibi ni ibintu bine ntabwo ari byinshi kandi wabasha kubibona wenda nk'abantu bari mu Rwanda ibitoki wabibona imyumbati mibisi wabibona ibisheke wabibona ku bwinshi wenda ikintu kigoye kubonwa niki ni imishogoro rero hirya y'iyi video ugenda ushaka niyindi nikishe ibyo bintu bigera kuri 20 ubyo bisimburanya naga ari ngombwa kubirya byose uwo munsi ariko ukabuze ngo muri munsi hari ikintu uzi wariye rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza muramenye ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira byo ntavuze yakiye muri comments niba umushya kwica no kura like go subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusahiza ibi byigisho ishuti navandimwe Yabyicaho kwana namwe mwana dohote wimuwe naho butaha muri video ikurikira bye bye.